Mukomeje kugira ibihe byiza nizere ko bamwese mwese mu kudukurikirana hanyuma njewe kubona ko mwahisemo neza nyirwa family TV show wenda abantu bakurikiye nyirwa family TV show bazanabibona imbere ariko ndagira ngo ubanze tuje nk'amateka tunyirwa birazo ubu utubwira ati njewe nize ngo nokano kano karaba subscribe ubu dukomeje kubona nokano kano karabaye ah nuvuga butumwa dusanze hangaha muri kubibona ko byukuri hari abantu benshi cyane ariko afite icyo twakwita inyigisho zitandukanye ndetse yatubwiye ko ari n'umuhanuzi reka tuganire nawe hanyuma tugire byinshi tumubaza ndetse agiye nawe icyo adusangiza birumvikana na message afite Uravuze ngo ungu aziranye na shitani ni inshuti. Reka tuvuge iryo jambo ratuyohereza. Muri Ezekiyeli ibice 22 ndasoma ni. Ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti nawe mwana w'umuntu. Mbese uzacira urubanza mu rwavusha amaraso. Nuko umenyeshe ibizira byawo byose. Kandi uzavuga uti uko ni kumwami Uwiteka avuze ngo dore umurwa uvushiriza amaraso muri wa hagati kugira ngo igihe cyawo kigere kandi wiremera ibigirwamana bituma wiyanduza amaraso avushije atumye byibwaho n'urubanza n'ibigirwamana wiremeye byarakwanduje kandi wabateye igihe cyako gisohora ndetse ukageza no ku myaka yawe ku bw'ibyo nijya kugiza urwamenye ku banyamahanga ugasekwa n'ibihugu byose abari hafi yawe n'abari kure yawe bazaguseka kuri w'izina ryanduye kandi ugira umuvurungano mwinshi dore ibikomangoma bya Isirayeli kimwe kimwe muri wowe umurimo w'amaboko yabyo ni ukuvusha amaraso abari muri wowe basuzugura ba se na ba nyina abashyitsi bakagira urugomo muri wowe ifubyi n'abapfakazi bakagirirwa nabi muri wowe wasuzuguye ibyera byanjye uzura n'amasabato yanjye ababeshyera abandi bari bakurimo kugira ngo bavushe amaraso abagutuye bagaburiye imandwa mu mpinga z'imisozi kandi bagukoreyemo ibiteye ishozi muri wowe bambura ba se bakabatera ubwambure kandi bakoza abagore bari mu mugongo isoni umuntu akorana ibizira n'umugore w'umuturanyi we kandi undakanduza umukazana wa musambanya undi wa muri wagakinda mushiki we basangiye se abakurimo bakirimo ngano kugira ngo bavushe amaraso wemeye kwakira indamu y'ubuhenzi n'inyungu zirenze urugero kandi wabonye indamu kuri bagenzi bawarenganije ariko jye waranyibagiwe ni ko umwami Uwiteka avuga dore nicyo cyatumye nkubita ibiganza byanjye ku ndamu y'uburiganya wabonye no kubw'amaraso wavushirirwa muri wowe mbese umutima uzihangana ese n'amaboko yawe azakomera mu minsi nzabiguhaniraho jye Uwiteka nijya bivuze kandi nzabisohoza nzagutataniza mu mahanga nguteragane mu bihugu ibyo wanduye by'umwana nzabikumara nawe uzaba wiyandurije imbere y'abanyamahanga maze uzamenye yuko ndi Uwiteka ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti mwana w'umuntu inzu ya Isirayeli yamenukiye inkamba bose ni umuringa n'ibati n'icyuma n'isasu biri mu ruganda bahinutse inkamba y'ifeza nicyo gituma umwami Uwiteka avuga ati kuko mwese mwahinutse inkamba dore ngiye kubateraniriza mu Yerusalemu hagati nk'uko bateraniza ifeza n'umuringa n'icyuma n'isasu n'ibati mu ruganda bakabivugutiraho umuriro kugira ngo bishonge uko niko name nzabateraniza hamwe mfite uburakari n'umujinya abarimo mbashyira mbashonjeshe ni ukuri nzabateraniza hamwe mbavugutireho umuriro w'uburakari bwanjye mushongeremo hagati nk'uko ifeza ishongera mu ruganda niko muzayishongeramo hagati kandi muzamenya yuko jye Uwiteka nabasutse uburakari bwanjye bukase ni uko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti mwana w'umuntu
ucibwire uti uri igihugu kitabonejwe kitavuye imvura ku munsi w'urakari bukazi abahanuzi bacyo bakigiriye mu bugambanyi nk'uko inaritona migiye mu muhigo bamize ubugingo bw'abantu ubutunzi n'ibintu by'icyo cishi barabitwaye bapfakaje benshi muri cyo abatambyi bacyo bishe amategeko yanjye ku rugomo banzirura ibintu byanjye byera nibasize itandukaniro hagati y'ibyera n'ibitejejwe nibamenyesheje abantu gutandukanya ibyanduye n'ibitanduye kandi n'amasabato yanjye barayirengagije maze suzugurirwa muri bo ibikomangoma byo muri bo bimeze nk'amasega agiye mu muhigo bivusha amaraso bikarimura ubugingo bw'abantu kugira ngo bibone indamu y'uburiganya n'abahanuzi baho babihomeshejwe agarida akomeye bakabona iyerekwa ry'ibinyoma kandi bakabahanurira ibinyoma bavuga bati uko niko umwami w'iteka yavuze kandi uwiteka ari ntacyo yavuze abantu bo mu gihugu bagize urugomo bakajya bambura ndetse bakagirira n'ababakene n'indushyi n'uwigendera bakamurenganya kandi nashatse umuntu wo muri wasa n'inkike ngo ahagarare imbere yanjye mu cyuho ahagarariye igihugu kugira ngo nakirimbura ariko ntawe nabonye nicyo cyatumye mbasukaho uburakari bwanjye bukaze mbakongeresha umuriro w'umujinya wanjye maze imigenzereze yabo nyihereza ku mitwe yabo niko umwami uwiteka avuga twakeneza ijambo ry'imana haleluya yarabibonye n'ubundi imana yibasha kureba ibintu biri kure ibyo abantu baba baranyuzemo mu gihe umubare mwinshi utari waza ngo nawe ubigwemo imana abikunda bose irabacyaha ibyo bitari byabageraho haleluya irabacyaha ikabahana n'ibihano niyo mpamvu iteka ryose irimo ikoresha imbaraga nyinshi kugira ngo abantu b'imana babashe guhindukira n'abandi batari bayimenya nabo babashe kwihindukira bamenye ukuri kubera ko abantu ntituzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzatubatura haleluya haleluya n'ubundi bajya baca umugani ngo ukuri guca mu ziko ntigushye imana ishimwe kuko iyo umuntu amenya ukuri bituma n'abandi bamukurikira kandi iyo bamukurikiye agwiza inshuti nyinshi kuko amaraso ya Yesu niyo yatumye duhura tutari kuzamenyana imana ikomeze iduhagarareho kandi ikomeze turemera abantu b'ukuri bagaragaza ukuri bahagarara igihugu bahagarara mbese mu mwanya Yesu yananiwe kujya gute mu mwanya Yesu atahagazemo kwaga ngo ni mu nkunda ngo muzakora n'ibirenze ibyo nakoze haleluya ubu ibi ngibi yari haraba atari yabibabwira bitewe n'uko twebwe tuvuture bamwe benshi turabe ejo bundi bamwe tuvutse ibibi byaratangiye byarangije gutambuka rero yatuburiye kare ngo tubuye n'abari imbere yacu n'abandi baje mbere kugira ngo nabo bataza kugwa mu mutego w'ibyabaye mbere haleluya kubera urukundo igize ite idukunze imana ishimwe hanyuma njyewe nagize ikibazo njye nkigera ahangaha nabonye ha uri kujya uvuga ati uyu nguyu ngo ni umunyabyaha ngo uyu ni umunyabyaha ngo wowe ngo imana ngo yarananiranye wowe uri gushingira ku iki uri umuhanuzi yes biba bigaragara uri umuhanuzi ngo ngo unahuye n'umuhanuzi njyewe njyewe ndakubonye ndabona ibintu bigomba kugenda gutya niba uramuka bikunze ko ndemera ko uri umuhanuzi oya biriya byo mwamwizi ntabwo ari ngombwa oya ariko n'ubundi uragize uri kubivuga mbese abanza dusubize hari aho twageze Yesu akajya agenda yigisha abana banyuramo muri make hari n'aho yabwiraga mu migani ntibabashe kumenya aribwo rero hari n'aho yanyuraga akava adakoze ibitangaza bitewe n'ukuntu yabonaga abo bantu batamuhaye umwanya wenda mugasuba turi kugira ngo kano kanya habeho kwizera kubanziriza gusobanukirwa ari cyo uraya ku mujuru rusange habeho kwizera ariko noneho habayeho kubanziriza gusobanukirwa mu by'ukuri akeneye ko ari ikintu kugira ngo tuzemo uduki akeneye ko ngo turi kugenda mu mutwe urabona ko abantu bari bafite ibibazo byinshi wowe ikintu uzakora hera ku murongo wasubiza ntugere ikintu na kimwe cy'imana usiririze usenge sibyora wenda urafate wenda n'icyuma ntiwafate iminsi ibiri wiyiriza ubusa ugishe inama mana ubundi nkore iki kugira ngo nanjye nongere ngirane ubusabane nawe
ati ningo kumenya utwo tuntu mu byukuri ngo abantu bakibaza ni benshi hano ati ni gusobanukirwa mbere yuko agira kwizera no muri kumwe ngo ni umupasteri n'ungise araza kubimenya kuko namwe nyaye n'iby'Imana itavuga ku mugaragaro wenda biri kuri wari we yishakira hari impamvu rushaka runaka imushaka imana ni umukozi w'umuhanga ndose unyoreje n'umuntu wambaye ngo nyafite viza y'umugisha Ara kubesha mwana. Ariko ndagira ngo ubanze duhe nk'amateka ko ni bwa biro duhuye utubwire ati nge nize gwa ndakano kano karaba tugatano kano karabaye rekanye ivuge none nigeze najya hantu nari ndi muri sitawa ndi mumbwiriza ubutumwa bwiza none umbwiriza ku kijyanye n'abadamu muri iminsi basigaye bagenda nyine bitwara nabi mu kijyanye n'imyambarire bakajya barimba ku mubiri Imana yabahaye nawe ati nyamara muze kugira namwe mutanabigize gutya mujye mwihesha n'agaciro mu bandi bagenzi banyu babagendereho waragira gute azana ibintu byo kubura namwe naratukanye njyewe nyine ndabyihora ndigendera numva ijwi rirambwiye ngo ariko ubundi ngo ababwiye ko aho ngaho hagiye gutaha umugeni muri sitawa ndabati rero aho ngaho hagiye gutaha umugeni kwari n'igihe tutatwemera ko kuvuga umuntu uziye kugenda ikabiguhisha ikavuga iyo mvugo nyine uba ari uvuga wigendera none ndabivuga ati se ko ndeba n'ubundi hagiye gutaha umugeni aha hantu hantu hanyu nibwo rero hashize iminsi umugore numva nari minjiye na nubwo nari nzi ko ari we barambwiye ati rero wa mugeni wavugaga n'ubundi yatambutse abarambaza se nta mugore uretse kumva umugabo yaciye umutwe ndavuga ati twaramwumvise rero ndavuga nti rero uko biri kose mujye mwubaha Imana ibi ni ibihamya ibigira ngo igira gute ibagaragarize ko ari iba yadutumye ikimenyetso cy'abagukanye njyewe nahise mvuga ati kubera ko tukubwira ko nyine Imana ivuga igasohoza nahise mvuga ati yaza no gupfuka amazi agaca bugufi agasaba Imana imbabazi wenda baramwongera igihe cyo kubaho ariko yazanye ibintu okay hanyuma nkahita njye mbihuza na situation imaze iminsi muri iki gihe abakozi b'Imana babaye benshi ese ni ugukizwa cyane cyangwa ahubwo hari ikindi kintu kiri inyuma yabyo urebye harimo gushaka indamu Pawulo yajyaga avuga ngo bazaba bakunda impiya muri ibi bihe bazaba bakunda impiya nk'ubu njye ashobora kuza kubwira izangaha narebe ngo ku bukene ngo nabuze aho kuba nabuze aho ngira gute nabuze ibyo ndya nkabwiriza ari ukugira ngo nitange none na mugenzi wanjye azaze nawe avuga ati uriya muntu yakoreye Imana adasaba nanjye reka ngire gute mwigane wenda Imana ntizankoze isoni kuko biriva ngo ntawayiringiye azakorwa n'isoni hanyuma umukozi w'Imana turaza kubigenza gute twebwe nk'ababwirizwa nk'abigishwa muraza mukatwigisha abantu batandukanye turaza kubigenza gute nk'abakristo kugira ngo tumenye utwigisha w'ukuri cyangwa se tumenye tugombe twumve nde umuhanuzi w'ukuri ninde bijyana n'iki kuko ni igihe kigoye ni igihe abantu bakunda imiya ariko si twebwe nk'abakirisitu ari byo umugabo afite wo komusisi ngo aramubwiye ngo abonye viza aramubwiye ngo abonye ibyo ngibyo turagenza gute kugira ngo tugire kwizera ibyo ngibyo n'abatubanjije babikomoje abigishwa ba Yesu bigeze bajya ahantu baza bishimira ko ibitangaza byakoretse none Yesu aravuga ngo ahubwo nimwishimire ko ibitangaza byakoretse mwishimire ko amazina yanyu yanditse mu gitabo cy'ubugingo none abandi nabe arangije bamubaza ikibazo bamubaje arababwira ati muzabamenyera ku mbuto bera abahanuzi bari bamaze kuba benshi nanjye muzabamenyera ku mbuto bera cya mbere ni imbuto bera ijoro muri gare uretse ko yari umusinzi uyu mugabo nawe afite ibibazo byinshi ariko ngo rwose ngo uzapfa utarwaye sida uzapfa utarwaye sida rwose sida urahirwaye mu by'ukuri ubundi icya mbere ubutumwa buravugwa none nyirabwo bajya baca umugani ngo abwirwa menshi akiyumvira bene wowe niwe utaka mutinze ngo niwe umuhanuzi ukunda ibyo avuga ukitambukira hanyuma umukozi w'Imana ngenda kumenyereye ubwiza muri gare zitandukanye hano muri free zone ndetse cyangwa se no muri bisi ngo njye niho twamenyereye muri izi bisi z'abagenzi mu by'ukuri iyo ukora kiriya kintu uba uteganya ko ababyumva ujanishe ku ijanisha aho mvuga ubutumwa cyangwa se feedback ifeedback ugenda ibona muri wowe aho bari mu kigero kigenda kwenda kuba urebye
abari gukira bari kuba beshi kwa nigiye nigeze nacogora ncika intege mbaza imana nane nahuye n'ubuzima bwo ngira imana ni imana ni gute umuntu agukorera gakena njanye imuntu nyina byo gucika intege irambira ati rero wawe ima urugero rwo muri mu baromi 18:35 reka amasome wenda tuhumve naza kwibeshya Roma 18:35 iho ku ijambo ryo ryinkomeza yari birankomeza kuko wari uvuye mu murimo yego numvaga narivamo bitewe n'ubuzima bubi mbayeho Maroma 18:35 ngo ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo mbese ni amakuba cyangwa n'ibyago cyangwa ni ukurenganywa cyangwa ni inzara iki nicyo cyandira ngo cyangwa ni ukwambara ubusa cyangwa ni cyangwa ni inkota naho ngaha n'aya magambo yankomeje numva n'urukundo rwa Kristo ariko uretse ubu ngubu tuvuge duhuye nawe pe iryo jambo ry'Imana umuntu araryumvise ejo ndaza nanjye mpure n'undi ambwira ijambo ry'Imana ko njya numva munavuguruzanya mbese njya numva munavuguruza yavuguruje ibyo bambwiye mukagenda muvuguruzanya ibyo bintu byo ko tuzabyakira gute biba bihari wakubamba kubyakira ariko akajya kugisha inama Imana harya wambwiye tw'umuhanuzi Jack yitwa Jack. Yesa ngo Family TV show. Abantu bakurikiranye ngo Family TV show mbyako turi kumwe na Haje bagwe baga. Ukesha Imana Jacqueline. Umuhanuzi. Profete Jack ngo. Eh. None rero hari ibintu njye nkunda guhura nabyo rero muri iminsi. Okay, dufite aba pastor urugero njye naza guhuza ku ba pastor bamaze iminsi bavuga cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ndaza kuba guhera kuri Saga yabaye kuri Pastor Mutesi muri iriya minsi noneho nyihuze n'iyagane ya Pastor Gafaranga sinzi niba umunsi Pastor Gafaranga uramunsi ok ndagira ngo utange comment gatoya ku kintu cyabaye Pastor Gafaranga wenda nguhaye umunsi turi gatoya ibintu yakoze ngo ni umugabo wari usanzwe yubatse ariko ari umukozi w'Imana bisanzwe hanyuma afite umugore witwa Alice aza kuzana undi mugore witwa Aline Anet yes hanyuma abantu baravuga bati ese niyesho tugiye kubona imbere y'abantu yarasanzwe yigisha niwe we yarasanzwe afite umugore basezeranye hanyuma rero akabatanze urugero bwo gushaka undi mugore wa kabiri batanatandukanye wowe ndagira ngo utange comment gatoya kuri icyo kintu nk'umuntu usaba gukurikira abakozi b'Imana aho ngaho urabona nta bunyangamugayo nta mbutabayeze mu bandi nibwo kwa kundi usanga ngo baca umugani ngo abo umwe agatukisha bose wa mugore w'abantu yigishije none ya sosiyete yigisha Kutwara twakunze inyigisho ze turi benshi ubikunda indirimbo ze turi benshi noneho ubu nka sosiyete twebwe twagize kwigishwa nawe aka kanya uri profete Jack urahindutse nk'ibyo ngibyo uriya mugenzi wawe tubajije ndaza kugira njyewe ndaza kumera gute narahawe inyigisho zawe narazigendeyeho zaranyubatse ariko nkabona